bivuga ngo rero mutabazi icyo cyo ndakivuze nta nuwantera amabuye ntabwo mutabazi ari umuhanuzi oya oya azaze tujyemo neza turebe nzakira kuko nibaza ariyo mpano yanjye naho urabizi ko nakiriye umugore ufite n'impanga nakiriye n'abana be bagera muri bane n'abana babo n'abagore babiri nakiriye mu rugo bafite umwe afite abana babiri ndafite bane abo bose nabo tubana kose nabura kwakira nzakira na Beriza ahubwo nagaruka ajye mu bandi genda samuratsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi rugendo ruhire ongera kugubwa neza aho uherereye hose ukurikira ibiganiro by'urugendo online TV umunsi ku munsi ndagushimiye cyane wowe ukomeza kubana natwe ureba ibiganiro byacu imana iguha umugisha cyane ni saa mu Gakire na Jerry muri rwa rugendo rwacu barukomeje umunsi ku munsi abantu bose badukurikiye abari mu bihe byiza abatari mu bihe byiza kandi namwe bihangane ejo bizaba bimeze neza cyane mwizera imana ko ari yishobora byose uyu munsi ndagarutse kumwe n'uyu mutumishi uyu mugabo muramuzi Carlos umuntu twatangiranye urugendo Yesu ashimwe Yesu na imbazwa meze neza cyane ndaho ndashima imana cyane twatangiranye urugendo ariko uziko ri mu bantu twakoranye ibiganiro bwa mbere byo kuri YouTube ni wowe twatangiranye Nangerega nubwo nari ngitangira ntabwo nari igihe kinini wenda nari mfite igihe kinini mu itangazamakuru ariko kuri YouTube none nibaze gukoresha umuntu nkawe usanzwe amenyereye agatuti nuko nyine nanjye nari mfitemo utuntu two mu kiroko duterime nari ndufite ariko ntabwo byari byoroshye umeze neza ariko ndaho ndashima Imana gusa warabazaga cyane wari wifitiye ubumenyi amavuta none barayatwaye we munagenda saza ariko ntiyiburira ntago yiburira buriya wari ufite byinshi nari mfite amatsiko y'ibintu byinshi hari ibyo namenye ntakibaza urumva kubera ko nari nkeneye kumenya byinshi narabazaga ariko hari ibyo namenye ariko n'ubundi nabwo ntaho byagiye ibibazo biba bigihari bimeze bite umuryango abana umudamu ya turashima imana abo mfite barawe barameze neza cyane sawa muri no minsi se wenda ku bantu badukurikiye Carlos ndibuze kugaruka ku ni ibibazo bibiri aribuze gusobanuraho wenda ntago ndibuze kujya kure yabyo ari niyo mpamvu namuhamagaye kuko nyuma yuko tuganiriye kuri ibizo ngingo n'ubundi twamukoresheje ibiganiro ntago twigeze tumenya uburyo byageze twamenye uburyo byarangiye murabyibuka ubwashize tuganira kuri group y'abacuzi ku cyumba cy'abari cyari cyabaye nk'igihagarikwa kimu mwanya wo aho bazajya basengera turavuga ati ese umurimo w'Imana ntago wahagarara Imana ntiyabyemera cyane nyuma yaho rero ntago twamenye byinshi ariko niyo mpamvu ari hano araza kubidusobanuriraho abacuzi ubu bimeze gute group yawe y'abanyamasengesho icyumba cya wari uyoboye bigeze henge ubu ngubu turi mu mashimwe kubera yuko kirage nari mbabaye nawe mfite agahinda nibazaga uburyo ki abantu ba twicaye tudasenga kandi abandi basenga ubu rero naje kubivamo ndavuga ngo ngiye kubireka Imana irambwira ngo kuki uretse umurimo wanjye biba ngombwa rero yuko twicana n'abandi ba groupe bamwe cyangwa se ba komite bamwe tuza gutekereza turavuga ngo ese ko insengera ari nyinshi wasaba ahantu twasengera Imana rero iduha umuntu numu bishop umwe wo kuri se wasera ahita twa mbega tuvugana n'umupasiteri waho arangije baratwemerera batwemera mu munsi wo kuwa gatanu kuko kuwa gatatu ntibyari bigikunze batwemera kwa gatanu buro no dusenga bateranira meze neza abacuzi mugiye kuhura n'ubundi abantu se bari bamenya aho muri gusengera baraza bite no kubahiriza mabwiriza ntabwo ari ntebe ari ijana ku ijana ariko bamaze kuzura ntabwo rega wafata
ahantu hazukiye abantu buriya iyo umuntu azutse hakaboneka abantu bari mu magare bagahaguruka bitangaza ajye si ibyo nivugira ahubwo byarivugiye rero kumva ko Karosi yabonye aho gusengera ntabwo byari kubura nta nubwo ndabivuga kare hari igihe tuba tuvuga ngo Imana ya kayira kamwe karasibanye Imana ifukura ice ndinzira cyangwa sifukura kandi kariba n'urugero nanye ndu muhamya wabyo kuko iyi mikoro siyo nagutungaga mbere hari uburyo byagenzura bizi Imana ihita icinzira online kandi iri mu mashini ese nawe ugereranyije n'uburyo mbere byari bimeze ubuntu ubu ngubu aribwo uri mu mashimwe aribwo uri gukora umurimo w'Imana utekanye iyo uri mu ntambara byanze bikunze abagiye kuvamo igisubizo burya ufasha umusirikare warwaniye mu mujyi ugafata no mu ishyamba byanze bikunze ntabwo banganya ubumenyi uwo mu ishyamba byanze bikunze abazi byinshi naho uwo mu mujyi abaza amashanyarazi kuryama kuri matera n'ibindi ubwo uwo mu ishyamba we n'umugore ntibahura nanjye rero navuga ngo intambara nanyuzemo yari irimo gutegura Karosi mushya ubu ndi mushya n'ejo mundi kwa gatanu narabibabwiye ndi mushya nari mfite iyerekwa byanze bikunze rero turi hariya ngo muri Seyira ariko igihe wenda ntazi sinzi niba ari gito cyangwa ari kinini ariko mu minsi iri imbere nyine urabyumva Seyira murahakodesha oya twakiranywe n'ababyeyi n'ababyeyi pe bafite urukundo twamuhamagaye tumubwira ngo adukodesha tubabarira dukodesha kubwo umubabaro twari dufite umubyeyi aravuga ati se wabaha iby'ubuntu ko inzu y'Imana itagurishwa ntabwo mwabyemera byarantunguye Imana ari yambwiye ngo ndivugira kandi nateguye aho muzaba mukorera umurimo ndangije rero numva barambwira tuzaze duhure naragiye masanga umuntu muri iki gihe ufite agakiza nabaho mundi hari abapasiteri benshi nahuye nabo nabashumba benshi na bishop benshi ariko nabonye umugabo ukirimo Imana kuko byanze bikunze aho isi igeze 2022 wenda na kabiri ntabwo byoroshye ariko aratwakiriye atwakira nk'abana be ariko tutanahasengera yewe turahaterana tugata dusubira muri ADPR iwacu icyo nicyo kibazo nari mfite kinakomeye cyane ntabwo umuntu yavuga ngo nitorero riri gukorera muri indi no weye twakire nk'umubyeyi batwakire nk'ababyeyi ari abadiyakoni bumva ni torero na mbega sinzi naravuze se niwacu muri ADPR ari ibyo wenda sinzi ari wenda ntabwo wamenya bose ariko uburyo masengera ndabotse ndaza nkakora icyumba amasaha mfite ngahita nitahira ejo ntambwira ate se kutaje guterana muri Seyira ndongera nkajya kumuhimaho nteranira muri ADPR ngaterana mu kindi gihe ariko byanze bikunze najye nabimubwiye namubwiye ni ufite agakiza ubundi abenshi tuzi ko amacaca adakizwa ariko jye nahasanze agakiza baduhaye ibyuma baratwakiriye mana yanjye umva narumiwe sinagiye n'ibyo biri muri ADPR twari dufite amahopere n'ibike sinigeze nsubira kubizana ko ndabizi ko tuhari n'ubundi nko mu icumbi ejo Imana ishaka kuvuga iti nimusubireyo n'ubundi bizabaho ubwo rero cyanze bikunze gake Karol umuntu ntago yavuga ngo uracyari kwihambira kuri ADPR ni ukuyikunda cyane kubera iki nimba koko ari abantu banze gukora umurimo w'Imana baho kubera icyo utavuga ati aho banyakirere reka bari hunguma bo Imana iravuga kandi mu buryo bukomeye rero ADPR nigeze kuvuga ngo ni church ni idini ariko mu buryo bw'uko ari idini nigeze kwa bo ntabwo navuga ko ariho abagakiza sinaho aba Imana gusa ariko byanze bikunze buriya umubyeyi wagugaburiye neza ukabanza ukarya ugashira inzara yarangiza akakumara inyota rero kuko ariho nuzuriye umwuka wera ndi ntabwo ariko aribo basenga cyane ahubwo niho hari n'ibibazo byinshi cyane ariko byanze bikunze ahantu hari ibiryo ni naho haboneka abana bo kubirya byanze bikunze rero ntabwo ari ukwizirika kuri ADPR kuko si ryo dini gusa rizi gusenga hari na benshi bazi gusenga banabwiriza banafite urukundo uzasanga abantu benshi baba hano kuri YouTube hari umugore umwe nabonye bose bacikiyeho ahantu n'umugore w'umucaca
eh ubwo rero umudamu niho hose bajya kubwiriza n'umugore rwose arabakira nta no kwirwa avuga reka reka bose arakira rero hari abantu benshi banabitaho cyane banatwitaho cyane kurenza banatwereka urukundo mu buryo tutarabona muri ADPR ariko ni idini na mbamo kubera imana ndirimo kuko ari imana ntabwo ndirimo kuko ari urukundo nahabonye oya ndirimo kuko ari imana ariko ubundi igihe kizagera mpave wenda nta we kizagera ati igihe kizagera cyane eh nange nje kuvuga ngo kizagera ntabwo mbizi ariko nange wenda igihe kizagera n'umuhanuzi gaki buriya rero ari ibintu tujya twitiranye umuntu n'umuhanuzi kugitiki byanze bikunze ntabwo twebwe ba karosi tuvuga indimi nyinshi ari twe duhanura guza ahubwo umuntu wese n'umuhanuzi naho ibintu ahubwo bikaba none ntibiba niba biba rero uri umuhanuzi kugiti cyawe nuko utabitangaza kuko imana yo ibinashaka ko ibinabiduha tukabimwe na bimwiteme tukabiceceka eh uri umuhanuzi rero ubwo ahubwo uramanure ndabwakire mu izina rya Yesu amen amen ariko ndi n'umuhanuzi njewe nabwiye umuntu amagara ambwira ngo ndashonje ngwino nkore ubuvugizi yabwa ntago wizera imana ejo uzarya kari ntanu mfite ho gukura ibyarya wiki arabibona nabwira ngo uzi ko ibintu bambwiye biciye byaciye nawe n'umuhanu none se nuko nyine nuko yadusigaje bya aba bazabyara umuhungu ngabyara umuhungu ariko ariko none se ugira ngo n'umuhanu n'umuraguzi ya n'umuhanuzi uraguze bw'umutwe kuvuga yatabamuhungaza reka nkubwire imana igihanga ku muntu ntabwirebera ko uzasanga n'umusinzi uba mu ikabare nkasukusenga imana izakoresha umusinzi aguhanurire ubwo rero naguhanurira buzasohora none se twebwe abakozi b'imana twabyanze dukeneye indamu ubwo rero hari abandi rero batanabifite we badafite izo mpano bataziyizeraho nibigiye gukoresha rero kuko batazaca amafaranga bazajya bibivuga nk'abirebera imana ibisohoze kuko twebwe tubifite banyirabyo tubizi tubifite twarabitaye tubiha abandi imana rero izimura ihereze ahubwo karo imana ishimwe ko mpise nkurura abantu bamba bare navuze ibibazo bibiri none bibaye byinshi hari ikindi kintu nkuruye kije mu hagati ikindi kibazo nari ngiye kukubaza waruvuze ati ubuhanuzi kenshi muri hari umugabo nawe n'umuvuga butumwa akunda kugaragara kuri YouTube cyane ubwo ndaza kumuvuga kugira ngo abantu babyibuke ibyo yavuze ni Apotre mutabazi yavuze ati hakunze imbere n'urutwe noneho we yarabitoye aravuga ati aravuga reka mbivuge mu mvugo ikakaye kugira abantu babyumve neza tikuza kundeba ngo nguhanurire n'urutwe ibyo bintu ntabwo ari byo noneho ejo yongeye aravuga ngo ntabwo ashaka guhanurira abantu barira mariyoti ijana watari yajya kurira ibyo bintu ntibibaho uwo murongo niwo mufite abahanuzi wese venti ni ukuvuga ngo nuko muje ariko jyewe 2022 nzi niba mutabazi ari umuhanuzi cyangwa se ari umutwitsi kuko kuri YouTube hari abatwitsi hari n'abahanuzi ntabwo mutabazi muzamuga aganiriye neza akavuga ukuri ntabwo mutabazi yahanura ahubwo ni ukuvuga ngo nibi batubona kuri YouTube wari wese niyo yaba ari umupagani bahita bamubwira ati nsengera aba diaspora niko bakunda gukora do ni ukuvuga ngo nza abantu benshi cyane baza kuri YouTube nta namba afite yaza yavuga imana ho gato kuko twese turayizi na Busyete arayivuga nawe njya numva haleluya mina na warayivuga kanuzuzwa rwose aka nuko ariko niyageze ku bintu by'Imana ubona aritonda bwara nabisobanura umva arimo abivuga rero bivuga iki imana yo ntabwo izaza ngo ivuge ko umuntu atayikorera rero mutabazi ntabwo ari umuhanuzi mu buryo bumwe wenda ndabivuga nk'umuhanuzi njyewe nta mugoba njya ngira ikitonderwa iy'ubwoba yayimazemo njye mvuga ikintu kandi iyo ugikurikiranye kirasohora uzajye mu biganiro nakoranye nawe abenshi nagiye mvuga ntigiye kurimbura uzarebe uzongera gufata mikoro nta n'umwe ukibavugisha bivuze iki rero byanze bikunze mutabazi nawe ni viyuzi arimo atanga ntabwo mutabazi
njyewe narabyumvise ibiganiro byose byinshi ndabikurikirana byabitwa ngo nabiyobokamana mutabazi aravuga ndetse n'icyo kiganiro naracyumvise ariko mu kuvuga ngo ntabwo yahanurira umuntu waririye muri mariote abantu ijana watarajyayo ubuse nahanuriye abanganiki ko ntara njyewe sinzi na yewe no kujya mu cyakora nzi akabari kamwe najyanyemo sheri twagiye tukanywa fanta tukarya na burusheti ya ntuze ya yo nuko yifi naho nzi ariko kumbwira ngo hoteli yewe numva ngo habaho hoteli ariko nta hoteli ndamenye ariko si uko ntayijyamo si nuko naburayijyamo ariko nkuko Imana ishobora no kugukenesha abandi kabakize. Ubuna hano urebeshe umva nabakire bamwe bari muri America abandi bari impande zose kogye maze imyaka ibaye 19. Ndi umuhanuzi. Iyo myaka yose nahanuriye abantu arabakene babonye amazu. Jyewe ndi ndacyakodesha. None se nuko nahanura. Ariko rero ibyo mutabaza avuga. Nabuze ubwenge. Nabuze ubwenge bwo kwakitura. Bo no kuvuga ngo mutabazi ntabwo mutabaza arimo ikira yavuze jyewe naracyumvishe nubwo agisubiyemo mutabaza yarabeshye kuko byanze bikunze ukurikiranye hariho nabonye bakoranye bitwa Sekazuba ni nawe bamwakaga washimushakaga niwe yamuhamagaraga kamwaka bo banakurikiranye ikiganiro cyabo ariko byanze bikunze ndumva ko yanacaga amafaranga nge ndabizi cyane kose Kazuba yaje gukorera mu rugo sinzi ndumva ari we mwari mugiye gukorana naranabivuzeho niba naranamubwiye nti uriya mugabo ni we ugucuruza kuko nzi umuhanu umuntu wamuhamagaye yicaye iwanjye w'umunyamakuru aramuhamagara aramubwira ngo ndashaka wa muhanuzi bita Sekazuba ati ni ukujya mu biciro ubwo urambwira amafaranga uzaduha kugira ngo aze nge narabyumvaga yari yamushyizeho parire narabyumvaga urumva bivuze ngo rero iyo ucuruza abahanuzi wenda ni umuntu uko ucuruza abahanuzi mutabazi ariko ntabwo ari umuhanuzi ariko kuko wazwi cyangwa savuga kanafite amafaranga burya abahanuzi bakunda inote dore icyo tuzazira igitsina amafaranga nibyo bintu bahanuzi tuzazira tuzazira amafaranga n'igitsina ni icyubahiro ukuri nibyo bintu bimaze abahanuzi iyo ufite amafaranga bakwirukaho baraguhanurira bwiza niyo bakubonye ibibi ntago tubikubwira nanjye nishyiremo nanjye ndumwe muri bo ariko rero bivuga ngo mutabazi arabakoresha nkuko mukahabo Yezebeli yarafite abahanuzi 400 undi afite 450 yakuye mu mana ajyana mu bigirwamana bava ku mana ariko bajyanywe n'inyama n'ibiryo n'amazahabu bava ku mana bajya gukorera ibindi bigirwa mana bivuga ngo rero namutabaza acuruza abahanuzi muhimwita rero ko ari umuhanuzi cyakora wazajya bagurisha iki ndakivuga nk'umuntu ugihagazeho kuko nge namwumvise acuruza Sekazuba kandi Sekazuba yaranamanuriye yaje mu kiganiro iwanjye ubwo rero bivuga ngo Sekazuba yaramucuruje nzi nabandi agenda acuruza nicyo yavugaga rero ubwo ngubwo nabo birabyo kuvuga ngo ituro ry'ubuhanuzi ntabwo ari kwiriye kuko siwe gariwe ese ikintu avuga hano cyabaye ni igiki buri ari jyewe iyo mvuga tuvuga byinshi twagiye tuvuga biraba kuko rero sinzi mutabazi wo yahanuriye birasohora kuko hari nabo twita nanjye ubu ngo ndi pasteur ariko nta shingano mfite none se sibyo unyitanye ita pasteur ariko nta shingano mfite bivuga ngo rero mutabazi icyo cyo ndakivuze ntanuwantera amabuye ntabwo mutabazi ari umuhanuzi oya azaze tujyemo neza turebe ariko gye yimbizi cyane nta buhanuzi afite nuko gutwika arimo aratwika mutabazi uvuze akantu ko gutwika mpita nibuka undi muhungu kandi nzi ko nawe nigeze mubona yari mu masengero iwawe nabonye numvisha umuntu ampamagara mu kanya ari hanze ari kumbwira ngo
we yarakize ku rugendo tivubwo wari rwanjye arambira ngo uriya muvuga butumwa n'umuntu bitaru ezekere urukundo ngo kujya ibintu ngo yarari kubwira Busyete byo guhanwa biriya ntago umuntu ashaka kujya gukora ikigana na Busyete ese birakwiye koko ko umuvuga butumwa ashaka kugenda agahanurira Busyete cyangwa akamubwira ati kuko anabonye umuntu yabimbwiye bituma naga ikigano nakirebye na narebyeho gato ndeba no muri commentaire mbona abantu batarifashe neza bira wubifata ute kuba umuntu uvuga butumwa yajya ubwo ndahita mvuga n'undi muntu umuvuga butumwa si muvuze izina ariko ubwo impamvu mbyise kwa Busyete nuko Busyete ari trend ari arakunzwe muri iki gihe nakoze ikiganiro na Fabrice mwana mutu w'inyamasheke umupasteur aramamagara arambira ngo muhuze na Fabrice ndamubwira kugira bigende ute ngo nzamuri ngo naraguye ngo ndabona kunzwe none ubwo ntibyaba ariko wenda rukundo navuga ati reka nje kwa Busyete arakunzwe na dutwikane birakwiye koko reka mbanze somira ijambo mbone gusubiza ravuze ngo ni kugira ngo wenda nsobanura aka kantu kuko nawe ni inshuti yanjye ariko ndamuhugurira hano kuko ari muri social media kandi ni umukozi w'Imana uvuga ko ari uw'Imana kandi niwe ariko tubanze dusomere ijambo ni ijambo riri ahangaha abaroma abakorintosori ibice bitandatu 14 n'abakabiri ravuze ngo ntimwifatanye n'abatizera mudahwanye mbese gukiranuka no gukiranirwa byafatanya bite hari akabazo cyangwa umucyo n'umwijima byabangikana bite nabwo nakabazo bo impamvu usomyeri ijambo ry'Imana Busyete n'umuntu ndanamuzi kera uriya navutse musanga Busyete n'umunyabutare nkabundi bivuga ngo isoko ryose ryaremye ndamuzajyayo no mu Rwanda yajyagayo ntubajyayo niyo kugisagara ajyayo ahantu hose aba isoko ajyayo no kuvuga ngo rero Busyete no mpamvu buri yagiye yo mubona ni igihe kiwe kuko Busyete arashaje Imana wenda kuko ari yararebye yabonaga Busyete nawe akwiye kurya mu nzara yagize wenda akabona ibyo biryo mukajya mugenda mukamuha amaburushete nkuko bayamuha cyakora ubu byarahindutse yinyweraga inzoga ariko gutwika guhindura kugira ngo ntakora nk'ibyo runaka yakoze barimo barazana fanta rero no kuvuga ngo icyumbajije hari abantu bari kuri YouTube bari gutwika ariko batari guhanura nge nakuri iki kiganiro cy'inshuti yanjye wenda zamba bare ntabwo nashatse kugira ngo ngira ariko numvaga nanjye nzabimubwira inshuti yanjye nawe ni inshuti yawe muranakorana mwaranakorana ikiganiro bwa mbere kuri YouTube yego rero yaratandukiriye hariya bo ntabwo Busyete nzimana yatumye kuri Busyete ariko Busyete n'ibyo mwaganira uyu mwanya ntabwo yabyibuka kuko mbaza ngiye tumaze gukorana ibiganiro byinshi nyine wowe ubona yuko uziko nsubirayo namubwira ngo ndinde usukugira nyibuke isaha namuguriye nabira byo kumuhagira nta nubwo abayibuka kare njyana mwuhagiye ahubwo we aravuga ngo ngisaha ndacyayifite ngiye yambuye bivuga ngo rero nge nakurika ubuhanuzi yahanuriwe n'uburyo bamubyinishije ariko atangira ikiganiro aravuze ngo nimugire vuba nitwitahire turangize ikiganiro nibwo cyakigitangira rero no kuvuga ngo kiriya ntabwo nge nakita nk'ubuhanuzi kubera yuko ubuhanuzi Imana ihanurira cyangwa sibwira ntirobanura ku butoni nibyo turabizi turabyemeranyaho ariko niba Busyete ahubwo yarakwiriye kumusengera akamusengera Busyete ararwaye Busyete ni umurwayi kandi akeneye ubumuvuzi iyo mana itumare niba aratumye uriya mukozi w'Imana ikamutuma kuri Busyete yari kubanza akamusengera amyuka mibigakira Busyete ararwaye wanahuye nawe ufite amavuta Busyete imyuka mibi yavuga kuko bira byose nimugoreka umva ko bimugoreka akagera kongera akavuga neza kuko bwizi ko ari ubumuga afite
Busyete yaguma adedemanga kuriye ariko Busyete agera agategwa akagera uburyo cyubona ahise abahinduka nk'umusazi akavuga ibintu mukanya avugaga ukamubona birage suko Busyete ataza ubwenge ahubwo afite imyuka mibi nayiti ya karande imwirukaho rero navuga ngo ahubwo yara iyaza kuba taramuvangiriweho twese twemera ko tuvangirwa iyari gufata Busyete akamusengera imana ari kumwe umutuma akagenda akamusengera iramyuka mibi ikavamo igakira mbere yo kumubwira ngo imana ikubakiye urugo ikoze ibiki n'ibiki iguhaye abantu barakugaburiye bagiye bagiye kugusura abantu bakuzanira ibyo kurya 2022 imana igize gutya na gutya Busyete wenda umuhishyira ibyo kurya byabaho n'umwambaro kuko nuna mushyira inkweto jo mu gitondo uzasanga ntaza afite kuko Busyete numuntu ndumuhamya ibyo bintu byose uri kuvuga rega rero ibyo byose nge narabikurikije ariko nabwira umuhungu wacu asubire gusenga no kuri pe ni inshuti yanjye n'ubu ngo mu cyumba dejo ndanzaniye nyarudindire pe wenda nabonye commentaire nyinshi yibere mu kibazo cy'ibyo bari wenda uko nawe yimereye nkuko nanjye bimeze ariko asubire gusenga Busyete ntabwo ari umuntu wo guhanurirwa ahubwo no gusengerwa Busyete si umuntu wo kubwirwa hari niwo nabonye wamuganirije anazana sheriwe ngo naza bazana umukobwa ngo ni sheriwe rero akagatangira Busyete asaze noneho ahita tumutwa kuko Busyete bari kumujyana mu bwenge adafite Busyete bari kumushyira mu baramujyanamo amashuri adafite baramushyiramo bintu adafite bivuga ngo Busyete rejo bundi muraza doraho ndahandika rose muraza kubona ikiriza kwa kuri Busyete Busyete arabura muri yisi cyangwa natayiburamo b'umusazi yiruke ku musozi kuko ari kubwirwa ibintu bidafite ikintu gisa n'imbego bwenge bwiwe aho busanga siho ari kujyana kuko umubajije ibyo yahanuriwe ejo bundi nako kanya kirangiye ikiganiro nibyo yabyine ntabyaze baramubyinishije kagera aho kararuha kararushye kararuha gatera haleluya mina mwana wanjye urumva ibyo bigeraho biragira kuko imana ntabwo ari injiji imana ikubwira isezerano izi kuzanayishima cyakora ikuba ngo ngiye kugukizanya kuba niyo nyakuba ikavuga ngo ngiye kugukiza mwana wanjye nguhe ubuzima ngusubize agaciro Busyete asaze neza nk'uko imana ari mugoboreye inzira kugira buraya kugize ireba nk'uko ishobora kumfukurira kariba hakaza aboneka abayatoba abatoba amazi kuba buri mu dorahonda ndi muri social media abanyamakuru bose bagiyeyo bari kumushaka ku ngufu ariko si urukundo ahubwo no gushaka views navugira amaha na uriwe abantu aho gushaka views zijyana umuntu hejuru cyangwa se zibaha amadolari n'amayero abantu nibashake kugira ngo bavuze ahubwo nibamuvuze nimwegerane gake na urimo mumuvuze ubundi mubone gukoresha Busyete nura muhanuzi nawe yaravangiwe rwose pe ni byiza cyane ati nuko bimeze ubwo nicyo kintu kindi nari nkubajijeho kuko uranakoze ku buryo ubisubijeho cyane ndasoreza ku kibazo amakuru ya Belize mu banyu Belize giye kumbwira okay Belize mperukana nawe ryajoro nako wa munsi cya gitondo namwaramutse namwiriwe nta mumeze mute nk'ababyeyi cyakora je naramwandikiye nigeze kumwandikira namwe bari bamaze kunyoreza audio imbwira iti uno mwana ba diamond baramutwaye ati kurikira uno mwana abantu bamamagara ati rwose uno mwana kuki wamurekuye ndavuga ni sinari kumubo ariko Belize ntabwo Belize narimwe habe nagato cyakora nuze uriya Oliver yanyifurije umwaka mushya yarambwa ati dadi imana bigize neza abonye telefone ya touch nabonye afite ari kuri WhatsApp yaranyandikira arambwa ati dadi ndaho ati mwaka mushya na madam aramwandikira ariko Belize shamba habe namba ntabwo baragaruka no gusenga umva ndabyibuka umukobwa werutse kuza mu rugo aje kumurebayo
umukobwa bajyaga bakorana ingeso zitari nziza nyine we nande uyu na Belize bateganaga kera ariko kera ubwo rero icyo yaje kumureba mu rugo amuhamagara mu rugo aramubwira ati se nje kukureba mu rugo ndakubuze uri arangije ati ubu ndana dufite ahantu tuba twarahantu dukodesha ndaramaze se wahandangiye nkaza ati banza uve aho ngaho muri urwo rugo nturangiza nkurangire ivuga ngo aho arihisha ari mu buzima bwo kwihisha ntabwo ari kugaragara nyine na telefone ngo nkeka atakiyita isigaye ifatwa n'undi mu na wa mukobwa bajyanye niwe muntu usigaye afata telefone ubwo rero uyu munsi nuko na makuru ya Belize na niba umuhamagaye ntabwo agufata urumva ufatwa n'undi n'uwo uriya mukobwa ugufata rero Belize ntabwo wambwira ngo ni muzima n'ibimeze gute ntabyo nzi cyakora nzi ko akodesha mu gitega niho yagiye gukodesha nubwo yabeshye kuri kamera akavuga ko agiye kwa musaza we ariko ntabwo agiye kwa musaza we ahubwo yagiye gukodesha nkeka ari hari bibaye ngombwa ko ku mwana nyine arakosa akagenda ariko imbabazi z'umubyeyi zihoraho wamubabarira mwasubirana muhariya mu rugo twebwira rero tumeze nk'abana njye n'umugore wanjye tumeze nk'abana nubaje mu gitondo jyeweho rwose nubwo waba umaze kuntera icyuma ukaza uti karumbabarira njyewe rwose umva sinanatuma umva impande nuko nteye n'abanzi baranze na gurupe niko nyirera burya iyo umuntu acumuye nkabona birageze ntabone ko ntuzongera akagaruka na Belize yagarutse isaha yose yagaruka Belize nakongera nkamwakira kuko Belize ikintu agiye gukorerwa agiye mu buzima bubi butoroshye nubwo koko wenda diaspora badushyira hejuru ariko nabare bajya bagera bagakena ko Belize buriya mwabonye yarahindutse ariko akenshi n'icyamuhinduye n'amafaranga Belize abonye amafaranga murenga arenga urugero ko Belize aracyari muto kubona amafaranga arenze miliyoni zingahe akabona telefoni iguze miliyoni n'igice yohererejwe n'umudiaspora burya nibwo yari amaze iminsi nk'ingave kuyifata Belize rero ahita abona ko ari mu buzima bwo hejuru agiye mu kirere mbega buzima bwose abushoboye noneho yatangije kampani yo kwishyurira abana amashuri rero ababyeyi bari mu marira ubu nijye bari kuza gutura ibibazo kuko aza kubafata intuze yabafashe kuri telefone yanjye ndabifite n'ubu abayishyurira imbega ari yabavuze ngo hari n'abandi bantu bo hanze bangahe bari yari yabwiye ngo bamufashe bishyurira ubugana amashuri rero ababyeyi bamereye nabi bati none ko yadushyira abana ku mashuri akaba twaramuhamagaye yarangiza akavuga yuko wa mukobwa babana akavuga yuko ntawe tuziranye akandi aradushyiriye abana ku mashuri kuko n'agahinda n'ibibazo byose yansizemo rero urumva ko Belize afite ikibazo kandi kitoroshye Belize yaragarutse nk'umwana namwakira ibi bintu ntabwo bishobora gutuma n'ubundi ugira umutima utari mwiza wo kuzongera kwakira abantu cyangwa se nabo usigaranye nyine mubana nabi niba ari urukundo ubu ruri mu rugo Belize ari mu rugo simbeshye sino kugira ngo wenda n'abo mu rugo barahari tubahoraga batongana durahonda bahoraga barwana nka batongana hasi murapfiki murabavandimwe murapfiki noneho kubera iriya ekipe yari ibonetsemo rero bamwe ugasanga barahora mu mariya abandi bose bari barimo bihana gusezera gutaha rero aho Belize avire mu rugo hari amahoro adashira barafatanya baraganira baragira guti umva noneho ibya biganiro byaragarutse ariko ubundi birirwaga mu cyumba baryamye rero bivuga ngo kwakira gye nzakira kuko nibaza ariyo mpano yanjye nabo urabizi ko nakiriye umugore ufite n'impanga nakiriye n'abana be bagera muri bane n'abana babo n'abagore babiri nakiriye mu rugo bafite umwe afite abana babiri undi afite bane abo bose nabo tubana ngo se nabura kwakira nzakira na Belize ahubwo nagaruka ajye mu bandi nagaruke cyane amafaranga nashira
azagaruke nzamwakira nta kibazo nzemera mwakire kuko ndabiza amafaranga ntahoraho kandi Beriza yampombeje amafaranga buriya ubu mba mfite n'akazi mu mujyi wa Kigali ariko narahombye kubera Beriza arahombye mpamba amafaranga menshi cyane ndagwa nsubira hasi ubwo rero bivuga ngo Beriza nagaruka nzamwakira ze mu rugo nta kibazo Ha Karosi reka mushimire cyane ibyo nibyo bibazo nari mfite byo kukubaza reka ngushimire ariko nanone tutirengagije ko nubundi hari abantu bashaka kugukenera ubwo nimero ndaza kuyibashyirira hejuru ariko ushaka no kuyivuga aba ari ni utumwe ufite ku nshuti zawe ku bantu bagukurikira mu buryo butandukanye ku bantu se tunanabwira abantu turangira abantu icyumba kiri bazaze guterana ubwo dusoza Murakoze cyane nimero yanjye niyo mbanza gutanga 0783563303 iri no kuri WhatsApp. No kuvuga ngo rero abantu ubutumwa naho abantu no kugira ngo abantu be gusinzira be guhunikira kuko Kristo Yesu aje gutwara itorero. Ikindi arimo areza umugeni ndi umugeni n'undi n'umugeni. Unkurikiye wese abumustari abiki wari wese urupfu niruza ntirurebera ucyuricyo rero bivuga ngo Yesu a Kristo aje gutwara itorero kandi ashaka kuritwara akantwara agatwara nundi ariko atararangiza isi icyo ni ikintu ubutumwa abantu bizera Imana bakorera Imana bayitinya icyo ni cya kabiri cya gatatu no kuvuga ngo abantu basubire mu gusenga bareke ibinyoma no kubeshya bareke ubusambanye n'ibindi nibakurikira umwami azabagororera rero abantu bashaka kuza gusengera iwacu dubu turi kuri seyira twasengeraga muri ADPR cya hafi ariko wenda tuzanasubira Imana ifite amaboko aho turi rero ubu ngubu muri iki gihe aho tubaye badutije ni kuri seyira ni hano hafi ya Maison de Jeunes iyo ugeze ku kiraro ureba hirya gatoya ubona icyapa cyanditseho seyira niho dusengera rero dusenga kuwa gatanu isaya saa moya tuba twatangiye iteraniro saa moya za mu gitondo hari ibihe byiza cyane Imana iri gukora ibitangaza nkuko byari imbere Karosi ni wa wundi bivuga ngo rero umuntu wese ufite bya bibazo bimwe babazana bavugaga buri wese arembejwe nabyo n'ufite ubwo burwayi yego ntitwemereye kubakoraho ubu kubera ibihe bya COVID bivuga ngo uwaba afite ibibazo yageza tukamusengera ntacyo bitwaye murakoze cyane genda samuratsinze icyo ngukundiye urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire